Imbesire ikize icyomanzi. Ntawamenya ibyo azanye. Cucu. Izindi ndwara zose zaba ziri mu mubiri, basanze nta kindi kibazo afite. Ikibazo twamusanganye ni kimwe, ariko nacyo tutavuga ko ari ikibazo. Umukobwa wanyu nasanze atwite. Ntabwo nshobora kureba mu maso. Meze neza. Nta kibazo. Siko bigize se? Oh, icyenda uretse. None se hari ikibazo se? Siko bya bintu bya biri sérieux. Sérieux gute, baby? Ntabwo nabyizera. Ubu wahisemo kugira ngo iwacu bakwemere ubanje kubonera inda. Asubize bébé, urabizi neza kubyara? Sha, tugira amahirwe nyine ibigiyemo pe, ariko ubundi nta kibazo. Ushobora kuntera isoni, ni ukuri. Aha, ntabwo ndabyizera. Nyine ndi kumva ari byiza, kuko urumva twava yarasa tubivuganye, ubu yaratubivuganye tubipanze. Iyi niyo turufu yonyine twarishisha ku babyeyi bawe. Ahubwo ndi kumva twakongera. Genda uje, genda, uzi ko wambabaje. Ahubwo ye. Sinabuze ko bwari ubwa mbere. Yo. Mwongere no kunkora, nakwanze. Gake, ariko nta kibazo. Nakwanze. Wanyanze? Sha. Umva, noneho baranyica. Oya, nta Uziko guhera ejo ntarajya mu Wihangayika. rugo. Wihangayika. Mva, telefone yanjye nayikuyeho bishaka ntabwo ndagukora, ntuzambabaze. Kuri nta kibazo, nanjye urabizi ko ngukunda, sibyo? Ubona ko nakora icyo ari cyo cyose ngo tukabana. Nanjye urabizi ko nakwitangira muri buri kimwe cyose, ariko nkakubona basi. Reka twizere ko bizacamo. Mbapange ibintu ushobora no gutuma yikuramo. Oya, ntabwo yabikora. Reka nyine twizere ko basi nabona nkweto atazakomeza. Niba bafite ibyo bitekerezo, uzahita ubihorera wiyizire. N'ubundi se si turi umwe se? None nahita nza tukibanira. Uzaza twibanire. Nta muntu uzakureba, sibyo? Yego. Ariko ubu nzongera kureba mu maso? Oya, sinese hari ikibi twakoze? Ah! Twakoze iby'urukundo rudusaba, chérie, sibyo? Ariko igira hirya, igira hirya. Okay. Urangije kunyegera cyane. Tubyuke mwe, dutahe, tubyuke tugende. Ushaka kugenda? Ndashaka no bafite Haracyari ubwoba kare. n'ukuri. Baby. Biri afite ubwoba. Ko twashaka ko twita se, twashaka gukomeza gukora bino bintu, ko nshaka umeze nkaho ushaka kongera ndakize kundeba gutyo. Ntacyo pe, ntacyo. Ahubwo numva ufite ikibazo. Nta kibazo mfite nyine. Dutahe. Si uri kwigira nkaho utabikunze? Ntabwo bikunze? Oya, oya, birajyana ariko biranagize. Wabikunze, tuzongera. Ego, tuzongera ko noneho tuzongera twarabanye, sibyo? Ariko nyine tugiye guhita tubyihutisha tubana, ubwo sinjye zarota nabaye umugore wawe. Ni byiza. Noneho n'iwacu batakimbwira ngo wagiye. Ari njye nawe. Ibi ntabwo nzi ko uteye ubwoba gutya mu gatuza. Ubwoba nyabwoba se? Oya, oya, humura, humura. Uzi ko uteye ubwoba? Oya. Eh? Ibi ni ibintu bisanzwe. Ngaho uzamurire gutuma ngira ubwoba ikiri. Uri sérieux se? Bibabaje. Sérieux? Sha. Oya. Dutahe rero. Reka, ariko reka. Ntabwo guseka. Reka, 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 ariko baby, dutahe. Turatashye. Ngaho tugenda, ngagenda genda wenda wambare, ndaje nanjye koga, sibyo? Sawa. Sawa. Ko utambwiye kunkunda? I love you. Ah, mu Kinyarwanda. Ndagukunda cyane. Ariko amaso ashira isoni we. Shami, uvuye he? Ari umukobwa w'umushuti wanjye yari yaragize nyine tuvuye iwabo. Yagize nyine iyi mukobwa. Hashize iminsi ngaho utari muri uru rugo. Ibyumweru 2. Ibyumweru 2 mu rugo rwanjye birashize, uragarutse. Nyine telefone yanjye yari yaragize ikibazo n'ukuntu wahamagara. Hano ni mu isoko, ujya uko ushaka. Warambiwe kuba hano ngo utume urugendo? Wari uri he rero? Tuza umbwire ahantu wari uri. Nyine uwo mukobwa yagize ibyago tujya kumubanisha, nari kumwe n'abandi bakobwa b'abashuti banjye nibo twa turi kumwe, baragiye nyine tugiye kumubanisha. Ariko umunyarwanda yise umwana we bagabo barabona. Shani, ibyumweru 2 ababyeyi batazamura. Ukuntu byagenze papa nyine vuga ndeba to. Umukobwa w'inshuti yawe ni Benita. Mama Shani, ngwino ndebere cya cyomanzi cyawe. Ngwino, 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 ngwino. Shani yaje. Nta n'isoni afite, nta kintu bimubwiye rwose. Dore bite? Ibyumweru ibi nyine twagiye ku mushuti wacu agize ibyago, tugiye kumubanisha nyine kubera ko mama we yarapfuye. Na telefone uyikuraho? Telefone yanjye yagize ikibazo ndukunda nyine bahamagara. Iyo igize ikibazo ntunatira na bagenzi bawe muri kumwe? Telefone zabo zari zazimye, tubura ukuntu duhamagara kubera yuko ahantu twabaga nta muriro. Wimbeshya. Ababuze urubyaro bazarira. Wimbeshya. Ababyaye mbwiza ukuri ahantu uvuye. Twikorera amaboko koko, ubu bizagenda bite? Iyi si kunaniye ko wanze ukabunaniye. Mama Shani, zanira kontaki yari. Zanira kontaki yanjye yari. Kabisa. Iyaraye hanze iba yabaye nkuru. Papa ngiye ko. Mereza. Ubone mu modoka hariya mujyane kwa muganga. Bagupime. Ntawamenye ibyo uzanye. Ese wampima iki papa? Mu modoka mbese. Naho tugende. Ikizi cyomanzi. Ntawamenye ibyo uzanye. Cucu. Amashanyarazi urajyana imodoka yawe cyangwa tujyane n'imodoka? Tujyane imwe nta kibazo. Shani umeze neza se? Umeze neza cyane nawe. Ubwo rero ndagira ngo mfungure nawe umwenda wo hasi. Nta kibazo. Turebe. Harya wari wambwiye ko uheruka mu mihango? Ndanabyibuka, hagiye umunsi tariki zingahe? Umunsi ni 12. Ntubwire ko waba utibuka igihe waba uherukira mu mihango. Umva none se ko nta kintu nabaga numva nikeka, niyo mpamvu ntabwo najyaga mbifata mu mutwe. Nta n'icyo utekereza se byibura ngo ukekerane? Oya, ukuri nacuro ukuri ndakozireka. Aho uko biri kose ni muri kuri kwezi gushize. Ni mu kwezi gushize. Ariko ntabwo ndibuka neza itariki mperuka kuyibonera. Ariko ashobora kuba ari 15. 15? 15 z'ukwezi gushize. Reka turebe ko kandi uri kukabona. Ntiwikomanganye. Nshaka kureba. Ushobora kureba akana koko inda ikijyamo si kuri bukabone. Mbwira itariki 15. Gabo niba ushaka urareba muri ekara, urebamo neza hanyuma wiyoroshye. Uri kubona ko urabona ko inda yawe ifite icyumweru n'iminsi 2. Urabasha kubibona se? Uzabibona? Ndi kubona ari ibintu by'umukara gusa, nta kintu ndi kubona. Ntabwo wabibona. Umva shamuzi no gusoma ibyo bintu mubasha kubibona. Ntabwo wapfa kubibona, ariko urabona ko igaragaza ko ufite icyumweru n'iminsi 2. Rero urabona ko wihuse. Umva Urihuse rwose, wagira ngo wabishakaga. Ababyeyi banjye se bumva ntabwo uri kubaryamana, ahubwo baranyica. Nubwo njyewe ubona nishimye, baranyica. Barakwicira iki se? Gutwita ni ibintu bibi. Uzi nenda ko nitwaye kugira ngo bemere kugira ngo mbane n'umuhungu twakundanaga. Oya. Bari barabyanze, none dupanga ko kubyanga ntererwa. Ariko rero namwe ibyanyu ntabwo nzi ibyo ari byo. Bari baramwanze, ntabwo wandenganya. Yego. Bari baramwanze. Gutwita inda ku bushake ni byiza. Njyewe nta kintu ntwaswa n'imyaka ngifite yo kubyara. Reka nze mpamagare ababyeyi bawe. Hari bahamagara uze kubanyigishiriza basi baraza. Oya, kuba barayitwise ku bushake ni byiza. Ikibi ni uko barayitwise wenda utabishakaga, ari ibintu byishayisha. Okay, baratwise ku bushake nta kibazo. Byumvisha ababyeyi ni ibintu biba byoroshye cyane. Asabura. Reka mbahamagare baze tubabwire. Bo mama Shanine. Nawe papa Shanine. Ku bwanyu rero namusuzumye, namukoreye ku kimwe cyose, namufashe ibizamini by'amaraso, narebye sida, narebye ari imivuduko twarebyeho, n'izindi ndwara zose zaba ziri mu mubiri, basanze nta kindi kibazo afite. Ikibazo twamusanganye ni kimwe, ariko nacyo tutakwita ko ari ikibazo. Umukobwa wanyu nasanze atwite. Ko mutangaye? Ibi bintu n'ubundi narabiketse rwose. Ibyumweru 2 umaze utari mu rugo, numva muzaza unzaniye. Mama Shanine, uko turabwira umwana nabi. Atwite? Ntabwo gutwita ari ikibazo. Finally arabivuze ko iyo araye hanze nyine bayabaye inkuru. Uranze uransebeje kabisa. Shani, ndumva uri proud yawe. Ibyo ni byo washakaga. Ntabwo nashakaga gusa nyine byarabaye. Ariko mama Shanine, nawe papa Shanine, umwana mumubwira nabi. Uzi ko hanze aha hari abantu baba barabuze urubyaro, baza ngo tubakorere ekogarafi neza ngo byibura tubabeshye ko harimo n'umwana. Kuba umwana wawe atwise abaye umubyeyi ntabwo ari ikibazo, ahubwo mwakabifashe nk'ishema. Gutwita nibyo, ariko byakabaye nibura bica mu nzira nzima. Nzima gute? Atadukojeje isoni nk'ababyeyi. Reka nkubwire, umwana kuba atwite ntabwo aciye nk'amabere, kandi ntabwo ari we wa mbere dusanze atwite ari umukobwa. Icya mbere, fata umwana umukurikirane kandi muzamutererane. Sibyo papa Shanine? Uzamubere umubyeyi nkuko n'undi yari umwana. Se mugabo uranzi? Ntabwo nkuzi nkubona. Izina mfite urarizi? Wowe wabyariye iwanyu? Ntabwo nabyariye iwacu. Kubera iki? Ntabwo tugiye guhangana mu bibazo. Ntabwo duhangana, ariko witwumvisha uburyo ibyo bintu ari byiza. Njyewe ni inama ntanze nk'umuganga. Ntanze inama nk'umuganga. Tumubwire ngo warakoze mama. Bo, sinkubwiye ngo ugende umushimire ko yakoze. Hari inama zawe mugire wenda yarenzeho, ariko nanjye ntanze inama. Ndabyumva, ntabwo nshaka nuko dutererana amagambo, ibyawe wabikoze kandi wakoze. Nyine ubigikurikira ni ugushaka uko twakwitwara muri iki kibazo, kuko Nk'uko ubivuga ni uwacu, nta handi twamushyira. Cyiza ni uko nta birwara byanduye. Wa mugani ntawamenya, wasanga atwise uzayobora iki gihugu. Yego. Ni ukwiyakira nyine. Nta kundi. Ni ukwiyakira. Mama Shani. Twabigenza gute? Mama Shani, ihangane, sibyo? Ibi ni ibintu bibwira ababyeyi bose, kandi nawe ntumuteranire umubyeyi, ahubwo umufashe umwiteho, sibyo? Ushobora kuba twite wa mugani uzayobora igihugu, ushobora kuzakugirira nawe umumaro mu gihe nyuma y'uko abyara, ashobora kuzakugira umumaro. Ntawe umenya uko ejo bizagenda, sibyo? Ngusabye kwihangana, ukomere. Umwana kuba atwite ntabwo aciye nk'amabere, afite uwayimuteye. Mwe muragenda mwicare mu biganiro. Se wa mugani wa muganga wayitewe nande, madamaze? So, ibijyanye n'uko inda yaba yaragitewe, Muhamagare Zera. mwagenda mukabiganira hanze. Muhamagare, ugiye kumuhamagara wumve ibyo ngiye kukubwira. Ufite nimero ye? Umubwire ko urwaye, urembye, uri kwa muganga, ibindi turabimenya ahageze. Ariko namwe ntimukomeze kumwitana, ndabinginze, musabire imbabazi tukiri hano, sibyo mama? Erega muga, ntabwo ari uko duteye, ni kwa kundi nyine. We, nta gikuba cyacitse. Hello, chérie. Rero, Karame chérie. umeze neza? Umeze neza, umeze neza. Oya, ntabwo umeze neza njyewe. Bite, bimeze bite? Nyine ndi kwa muganga, narwaye. Kwa muganga, what? Why? Urwaye iki? Narwaye, ngwino ndebe, ntarebe ndabikubwira. Kwa muganga hehe? Kuri ya kirinike yo ruguru yo mu rugo. Yesu chérie, reka nze niruka, reka mfate akamoto nze niruka. Sawa, ngwino narebe. Sawa. Uri kumwe na nde? Ngwino wanjye, ngwino narebe. Reka nze. Mama Shani, nibyo nkiri kukubwira, wowe genda ubere umwana umubyeyi, sibyo? Arakwifuza muri iki gihe, ibikorwa yakikoreye ntabwo abizi, ni wowe ubizi ubimurusha. Rero genda umwerekeye, umubwire uti ni gutya twakagombye kugenza, ni gutya twakagombye kugenza, umufashe kumukurikirana kuzageza igihe azabyarira. Nanjye ndahari, nimukenera nzajya. Mugabo ivunika, abuvuga batarabona. Ivunika. Nta kundi nyine. Byuka tugende. Nta ikibazo se ko kiri gata, nta kundi. Oya, ariko mwimuciraho iyo migani. Hari umukobwa mada, abuvuga batarabona. Shani. Umeze neza? Umeze neza. Bamubwiye ngo urarwaye, nje kukureba. Iyi niwe udasumbwa wawe? Yego. Ese ubundi Shani uramukunda? Uyu muhungu uramukunda? Harya witwa nde musore? Jim. Jimmy se nizera? Muyoboke Jim. Nizera. None se Jimmy, wa mugani wanyu, uyu mukobwa wacu uramukunda? Ndamukunda, yarambwiye ngo ararwaye, nje kumureba kwa muganga. Uramukunda? Ndamukunda. Witeguye kumurwanirira mu byiza no mu bibi? Sinzi niba atari yarabibabwiye, ariko njyewe nditeguye rwose, kandi turakundana pe. Shani, ngaho mubwire. Twaba twagiye kwa muganga, basanze ntwite. Se wavuze cyane ma? Ndatwite ma, ndatwite, mfite inda y'icyumweru n'iminsi 2, niko bambwiye. Ni byiza chérie. Amashani Ngiye kumva numiwe nabuze icyo mvuga. Ibyo ari byo byose ikibazo cyose kigomba kugira igisubizo cyacyo. Buriya ubugabo butisubiraho byaruhuka. Nibyo bana bacu mwakoze amakosa. Ariko amakosa agira ikiyatera. Birashoboka ko byaba byaraduturutseho cyangwa byaravuye ku irari ryanyu. Ariko twebwe turi ababyeyi. Niyo mpamvu nabanje kubabaza mwembi niba mukunda. Turakundana pe, ndamukunda cyane. Ibyo ni byiza. Twagerageje kwirwanirira nk'umuryango, tugerageza gutwara ibintu byanyu nk'ibyacu bya kera, ariko biragaragara ko urukundo rwanyu rufite imbaraga zirenze, kuko ndabona nta bwoba ufite. Numvaga ungeze imbere wagombye kuba uri gutitira, n'umukobwa wanjye nta kintu bimubwiye. Ibyo rero nk'umuntu mukuru bihita binyereka ko mukundana. None rero bana bacu tugiye kujya inama. Noneho twarahanganye, twagerageje kunyuza aho dushaka kunyura, byaranze. Bana banjye rero muntege amatwi. Mu by'ukuri mwana wanjye ntabwo tukwanga, nawe umukwe wacu twakwishimira kugira umukwe udukundira umwana. Rero reka cya kintu cyo kumera nk'abahanganye tukivaneho. Ubu rwose ndatekereza umufasha wanjye atahakana, atarwanya icyifuzo cyanjye. Twarirwaniye, twagize gute, ariko n'abandi babyeyi baho dukwiye kuba isomo ku bandi babyeyi bivanga mu nkundo z'abana babo. Kuri aka kanya twemeye gutsindwa, twiyemeje kubashyigikira. Icyo tugiye gukora ni ugukora uko dushoboye tugakavaringa ibi bintu, inda itaragaragara, tukabakorera ubukwe bwiza, tuzabafasha, ubushobozi turabufite. Murakoze cyane. Hanyuma rwose mwibanire mu mahoro. Murakoze pe. N'abandi n'inkuru yanjye izandikwe rwose, n'abandi bana n'ababyeyi bazayigireho. Wirira mu rugo baragushyigikiye noneho. Finally. Inkore mwana wanjye. Ko babaye.